hey, yey, dora gasha, doru mugangufura, abandi ni bakoremo, na undi ni buganga chivumbi, waba warabaswe na zimwe muri zino ndwara zikurikira, igifu, umwijima, amibe, kwikinisha, kurangiza vuba, abagore babuze imihango, umugongo udakira, umwingu, kubyimba maguru, amarozi y'amahuhirano, ese wa mugore waba warazinzwe n'ubimenye? Hey, igisubizo nta kindi, gana muganga kivumbi. Ukeneye ubundi busobanuro, hamagara nimero ziri kuri screen yawe. Ariko kumukurikira nawe ngomba kuba ndaho ngaho nta n'ubwenge mfite. Ngiye kujya gushaka amafaranga Yesu nzagaruka kumukurikira. Uzagaruka cyane? Nyine ngende uyashaka ukomeza ukurikira Yesu, ivuga ngo uzagaruka kuko nawe ugiye. Ngiye kujya kureba pere nyine ubwo ngubwo numve ko atanabivuyemo. Ahubwo se nsa ngara bivuye mu ngunda bigirana. Kuno kundi cyo kugira ibyo rero. Nzi ukuntu ngiye byagenda pe. Nta na mama simbizi. Nta nama ifatika nakugira. Gusinzi ukuntu tugiye kubigenza nyine ubwo twira. Kandi ngiye inama nayigiri. Genda rero kuko. Ngiye kujya kureba peri pera nyane muri iyo ploti. Byanze bikunze ntabwo Imana iri bumanirimo. Ari ubwa mbere ngiye kubikora. Genda nta kibazo. E nanone nkatekereza ahubwo se muzongera gusubira imbere y'itorero ry'Imana njye kwihana. Kuko nabyo ari ikindi kibazo. Nanone hane ngo narasambanye. Shanana wambabariye kuko tutanacumura tuzira n'ubuza. Ibintu uri kuvuga ndakumva ijana ku ijana. Ariko simfite inama nakugira ngo umbwire ngo ukore iki kore iki. Kuko ibintu byose uri kuvuga ni ukuri. Gushaka amafaranga ni ikintu gikomeye. Kujya mu mana yo nawe urabizi ni ikintu kindi gikomeye cyane. Simbizi rero umwana wa mama rwose kana nigendera. Reba ukuntu bigenze ubwo urazamu. Use mu mitemisi miteme ijuru ubu kampati cyemeza cyo kureba peri ariko miki uzi neza ko namwe mugiye kungira nka barumuna banje gute barumuna banje bari bagiye kungira imitungo ngo ngwike nsuru byo birashoboka ahubwo si yo ntagenda yo ntabwo bari bayitwaye oya mama nabyo ibintu byashoboka yego ye bari bayitwaye ngo nuko tudahuje ababyeyi oya kurumva atari abana beza yewe ni ibibazo muri iyi si nanjye naje gusanga ari ibibazo kuno ibintu bitoroshye mama nibyo wari urimo umva nagiye mu nduru turarwana intambara ibintambara ariko gusa ndashima Imana ko navuyeyo n'amafaranga yabyo byose nyabonye. None niyo mpamvu utatwitabaga. Ntabwo nari kubitaba n'imanza nari indimo zari zikomeye ari nyinshi cyane. Nca nagara abana beza ntibazanagaruke hano. None ntunguwe nuko ngeze no mu rugo naho nsanze ni rwaserera no kuva mu bibazo bimwe njya mu bindi. Ibya byose ko Regis yigize kongwe mu rugo nta muntu uvuga. Buretse ndaje ndebane nawe. Si twicaye aha umukanya buri yagiye guhunguka ataye. Bisariko sibigenze mere n'amafuti yawe mazimisi n'amafuti yawe ndikumva aha ngaha icara ubanze ubisobanure neza ngo icara aho ngaho icara mufite umuti wa mubigure icara hano nuwegere na mama ndakubwiye ngo icara ntago nijyana miki kubera iki se si umuvandimwe wawe mama nabyihorere subira iyo uvuye nimba udashaka kwicara hano ndakwiyamye ubu nta kintu wambaza ariko ni uko urwango rwanyu rumaje kugira nese umukuru ninde ntabwo tuzo ngo numve wowe ko tubaha musaza wawe wabanjije ugategereza akabanza kica mama ndamwuba ariko ngayicara ngiye nago nicara na miki byihorere maze uhime ntacyo komeza uhagarare inzu amafaranga ava mu iyi nzu nangahe ibihumbi magana ane yego uyakoresha ute ese miki nabizi ntabwo abikunda nzi ibiki nta kintu kimwe abwiye mama ehe musobanure ntuhari kuburyo wasanga ari kubwira ibintu by'abagabo basigaye basamba n'ose muri iyi karitsiye abahe yize ubwo yabivuze ngende kukubaza amafaranga ava mu bapanga y'ibaha ngaha mwaya mazu akora iki turarya ngiye na miki ntiyarya gute n'uburi tuyazunguza muri urugo mama gute binsobanure nshaka detaye ikintu ku kindi aho umwana yambwiye kabura
kotekse yo kwambara kandi nzi neza nabasigiye amafaranga ngiye kugenda narayabasigiye mberekana n'abapangaye ndakujyana wowe mukuru ndavuga ati bari wowe bazaza bishyuza bishyura none nsobanurira ayo mafaranga yose bigenda gute umereze bije ya buri kwezi uyakoresha uti ushaka ko Miki yambara kotekse kandi ari murona uvuze ngo ceceka buretse kuvuga umva nkubwire ceceka banze mvuge na uravuganye ariko rwose urikumva uyu mukobwa icyambere cyo burije abakuyemo inda ukamufatira na nyine ukamwegera warangiza ukamubwira ngo sheri uwo amubwira kandi uka sheri akakurakarira ako jojo uri yemeraga niyemera ariko ikimbabarira ndashaka ikintu gituma musa uri yemeraga kandi abagabo barabyo kwiyemera nyanzayino mbabarira abagabo barabuze ndagubona ko ngumiwe ndubona ko njewe banyanze ariko kuva abantu bose bari umusazi ibintu byose urahubagurika ntabwo watekereje ubu rero nzigaye rero narashize ubwenge kugihe nanje namenye ubwenge ubwo rero ngubu bosi yivumbuye akagenda nza kibonera undi mugore umubwira neza ugasangara kwanze ugatangira ngo bosi ngo bosi ngo yarakwanze nzayimbabarira ndashaka gusaba imbabazi boringo ningira amahirwe nkabona arambabarira none uko nza cyane ariko kirakaraga nabi kirakigabo we cyane agukubita inyamahanga ko bimera babonye ukundi yigize nzayino abe boringo nini nini unataka ni akinduwe musayimbabazi boringo musamane samane nini gifatirane gihobere boringo ni gifama kosa ni nayo gifatirane gihobere pardon kwaye sitongeza mara mwisho boringo urasayimbabazi ngababonye wewe uwezi kunyeshimu vuga ngo ndakubona nisha jifunze mimi nini kwako mume wangu Sasa, kwani uwezi kuniheshimu? Sitaongeza kwa kukosea heshima. Ukiniona kelele. Sitaongeza kwa kia Mungu. Yani wiki ilikuwa napita. Onodotie. Sitaongeza. Sikiliza kwanza. Ilikuwa wiki yote ilikuwa napita mimi na wewe tulionana. Yani kuniona mara ya kwanza unaanza kelele tu food inaanza hapa kwangu. Kwa sisi sita. Musa. Eh? Sitaongeza. Nisamehe. Ni urumie mume wangu. Mimi nakupenda na yeye. Sunax. Ni urumie kia Mungu. Ni fama kosa mini shatambo kosa lolote sitaongeza katasi kurote nisame mume wangu muhobere rero katakubabara boringo ni mara ya mwisho mimi nini nini musame nisame kama si musame utafanya hapana sina msama hapana mume tuju wagi umenye ubwenge umugabo uhagi nyama koko Mugabo haga inyama abandi ndago bari guha ibishimbo icyakubwira kundo kwahisha bamaze iminzi bajye ibishimbo none uri kumwitesha guzwa muhobere boringo bose nakomba musame akya mungu umisha kutukia sana nina bisirani sijuwe kwambie nini nina piga magoti akya mungu nisame sahi Boringo ni sama kia mungu. Sita ungeza. Sita ungeza kapika kerede. Sita ungeza kaleta mafuyo. Changa bosa likuida kaza mkugira. Ataza kudu sigiri. Posha jinyama. Wira kaza ndi wira kaza. Sikiriza kwa. Wira sigi nyama. Ata upige yu kerede. Utaipiga kilele. Boringo basi pa. Nisha jifunza. Usiseme kitu. Nisha ona kosa na nisha jifunza. Jojo naru kuga makambo. Akia mungu mina rata. Yani wewe ukona mtu. Uwezi kutulia muingie ndani muikale. Muuliza habari yako nini kito. Takuwa na faviti, takuwa na tuli. Sita ungeza kasema kitu. Kita makambo menji, uwa mpoveri. Ona kwanza. Boringo wapana. Apana kuenda bila unisame. Yumbi mino utandoe mutanjiri. Mama anakubesha. Nagujo nureka kubesha. Urambeshera. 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 Mama nibo ya navuze nga zanyicu. Jenza kuicha. Warabivuze. None utangiye no kumbeshyira ngo nakuye mini. Nitondera amagambo urimo uravuga. Warabivuze. Nitondera amagambo urimo uravuga. Uretse ariko ndumve detail yambiye ko atanga buri kwezi 250 byinda. Ese wowe buri munsi urasa. Arakubesha. Naba nakuye mini ngo babana kuje. Eh yazane. Nubundi nta foto ntacyabaye yazane. Ubudukure toilet tugaragaza uburyo wirirwo. Mama rambeshya ni wumva ibintu ari kuvuga. Komeza, komeze. Ubwo avuyemo 50 mu 400. Yese ubwo ntagumva kandi tuyarya mama. Eh. Andi trial. Mukoresha ngahe yo kurya? Nge na Miki turya 300. Arabesha. Ariko wabayiretse. Arabesha. Umva. Yari waduka n'urya umugati. Yiwi. Nagurya margarine. Nagurya margarine. Umugati wasa cyane nagurusa kumugira. Arabesha. Nagurusa kumugira. Reka banza sobanuriye musaza wawe. 350. Umbwiye ko 50 buri kwezi ukura mindo. Siko bimeze. Akuramo nagari ngiye. Ewa ayikuramo.
ayanda 3 n'5 akora iki? Urumva ngiye na miki turya margarine ya buri gitondo. Kwa kutari hari mama kujya. Margarine gura ngahe mu kwezi? 25 kimwe kinini cy'abagenzi. Arabesha. Ntabwo twavuze kimwe cy'abagenzi. Urabesha. Agura kamwe gatoya katarengeje nk'icyatana. Ugura besha. Ukarya iminsi 2. Imitsi 2. Byuzura. Arabesha. Ni ibiryo margarine agakora. Uri murabesha. Ibindi ndabigusaba. Mama ni nk'ibyumwe bibiri cyangwa kwezi. Kandi nabwo umugati amigicuye umunsi neje akamikira ntanuga n'umugati wosama. Utangiye kuburana ibiryo? Ehe. Ejo bundi nguru mutanzania nako avugije induru gushaka basmati. Turi igikinga niki? Turya hano basmati. Ikiro kigurumba 8. Yesu. Byibuza ku munsi. Ko nababwiye ko mugomba kugura umufuka w'umuceri ugaterekwa mu nzu. None mugenda mugura kuri detail ikiro kigurumba. Yarabyanze yanze umuceri w'umutanzania ngaho. None sari wowe nawe ninde mukuru? Ariko uringaza ku mukobwa ushaka kuba mwiza nyine kugira ngo sashaka kuri mugabo w'umukire burumvika. Ibintu byose ari kuvuga ni ibinyoma. Ni ibinyoma. Ndarumbije rwose ndarumbije. None nabugiye matari uko wanyimye amafaranga. Taza kunse bya hano se. Aha. Turya umuceri wa basumati. Guri 8 nimero ya mbere. Abenshi bayirya ubundi tuzi ko ari abantu bagacuriro. Rero n'uyu ngubu wabizanye ngashanga ugashaka gusa neza ngo kabonye umugabo ufite imodoka. Buri munsi se murya uwo muceri wa basumati. Kuba ni ukwezi nangahe? Ni 240,000. 240,000? Na 40,000. Kamfate karikatirize ariko urimo urabara nabi. 240,000. Niba murya umuceri w'ibihumbi 8 ku munsi. Bikaba bihura n'iminsi 33,240. Mwambarute. Sirongeza kanisa. Boringo. Boringo ni same. Ndawe yakwishakira gasha dada. Boringo ni same. Sawa. Asante boyangu, na mimi sitaongeza. Asante. Tunataka amani hapa. Sasa unataka nini? Unataka nini? Amani na nyama. Atutakura. Nini tena sasa shehe? Ushinde bie basi mume wangu. Asante kwa sana. Asante. Ndago tu kubariki. Mungu kubariki asante. Asante boyangu. Eh ndabonze. Yo! Mungu sifu. Mabusha. Urangurira kandu. Ndago mbunze ndari byanze we bayi wabera nkoreye none ubonye ukunda umugose niki nacyo gise cyumva kimeze neza gistagiga umugabo wawe nani kiraya oya shanka kiraya uzi ukunda ahisamera neza n'ukunda yari irakaje ngarewe ngurira kandi akantu ngurira kandi ndaka kugurira none ho gusa kugurira gaki agafata se yama akaje ewe navuye kunza ariko nanwa kamwe ndagwa kanduka mwe konyine yanza yindi ntiwakijijwe ugiye kumunza ngo narakijijwe nyina kanduka mwe se gatwaraga iki ikibarega no kumutundu twinci ugasangura cumuye urasinze nase gacupa kamwe ko sinzo ndaga kanduka nk'umwana imana yakabona uragura kamwe ndaga cyakoze ugure n'inyama ugure n'inyama nziza k'inyama n'inzoga eh nakazi kabari kumuna kijijwe nyina inzoga itazireka inzakizwe ejo ejo sha yanza ibintu nkore uyu munsi ndaguhemba mukuri mbe gukunda boss arakaraka Sharibi umuntu yageze umujinye nyavuga nawe. Ndaguhemba uyu munsi umva boringo nata. Asange twatetse ibiryo byiza. Bera amafaranga ngenda nje guha. Ndashinye ngo nyine ndi kukubira asange twatetse ibiryo byiza bihumura hano nyine hahumeka amahoro. Aho. Tunataka mani kwa boss wetu. Aba nzanga nkaba nkabyinye bige biriyo. Ah, enzange gira nyine nje ndaje nguhembe. Enzange gara uyu mugabo. Warakijijwe ko ngiye kugurira inzoga Imana ntibintore. Aha, mabushangurira ndagira. Zayi Imana kumugisha noneho wabera nibwo nibwo wakora ikintu kizima. Kubona amavuta yo kwisiga mu yagura iki imboga z'uburisho bwa wa muceri muzigura iki mama wenda ntago ndi bijye muri detail neza kuko tubaze gutyo ninge waba wibeshye ninge mbaze nabi wibeshya ubwo turimo turarya nimero ya kabiri umuceri nago hagaraye umuntu reshi ntago ndi gukina nawe turimo turarya 500 ntabwo ndimo gukina nawe untega amatwi kandi ubyumve ntabwo nzi ndabizi mama icyo nkubwiye cyo guhera aka kanya mbikubwiyeho nyene ya mafaranga yose yaba yarasigaye ku mafaranga yose uhahisha yose nyabone kuri konti yanjye reka mbikubarire bimbarire ntago ndagira kuri mayoneze nini nigeze kuri 11 washyira mu karano ujya kwizana nyabugogo ni 15 none turya mayoneze byibuze 5 mu kwezi kubera wowe abayatakaje amaraso menshi arabeshya ariko tujye byibuze 5 Mayoneze 5. 15 uko bigena mayoneze ukabari incuye 5. Ubwo nangaye 17. Niyo yabari wa mwana wo mubakire mu badepute bahe. Kandi ariko ashaka ko tubaho. Ahubwo mama mubaze amafaranga yajyana. Noneho nkishyura umuriro w'abapangaye.
nkabishyurira amazi none ejo wundi habaye agashya mu rurabura bose mbagurira bije buje nyine zo kugira ngo bacane bose buri mwana n'icyumba cyo kugira ngo apangaye bacane ahantu byanditse yuko abapangaye mu gihe umuriro wabuze ugomba kubagurira buje nihe byanditse mwabigira arabe mama isibye n'amazi avuga ngo yeshi ibintu byo ntago ndimo ndakubeshya nge ntago shaka ibintu byo kubeshya ese ubwo konje sanga harimo n'amadenira umutekano heruka kuwijira ryari umutekano se nubundi ko bigaragara ko imisambo itugereye ibishingwe uheruka kubyishyura ryari kumukuru mudugudu yamaje kubimbwira byose ariko niwe utajyuma facture z'ibyo bintu bitoye wa mama n'amazi baradufungiye ntabwo yishyura amazi baradufungiye bakubwire rero regisi ntabwo ndi gukina urabizi kandi uranzi neza shaka kumenya aho amafaranga yose agenda asigara ku mafaranga y'ibyo kurya ahantu yerekeye sinagushize kuri konte yego ndiwe nk'umwishingizi ngewe ndakubwiye ngo ejo bitarenze isaha ya saa sita ngere kuri konta amafaranga yasangaho ariko murimo muranyirukana hano bitabaye ibyo nge nawe uranzi none se mamugiye kumva amagambo y'umuntu uranzi ntunzi neza ashaka dusiga ngewe ibyo nibyo nkubwiye nta yandi magambo ashaka ese amafaranga arumva yavaye hakurera ibi ngibi nabyo rwose ntago nabo nese niko agiye kuranya na mugende wagurandi n'icyo washaka wo ugiye kuniranya na mamugo sinyo ibintu byose namubwiye n'ukuri rwaruzi kugiye kumfata kuri yagomba uzi katazata icara duhangana nayo nimunicere mangane nawe turahangana uva ngubwire miki ndakwiyamye ugiye warigize byose none ugiye ubwira mama urandeze nakurega sawa nakurega sawa reka ntete uzapfuri kubyara yagushaka amafaranga yabandi yagushaka amafaranga yabandi oh amafaranga mfite kandi mera araza araza kunyumva no kwamufatiranya naniwe umufatanya naniwe mva mu matwari ko yagushaka amafaranga yazanye mva mu matwari urundi rambaze iki utagendaze cungu buroso bwawe ndakwiyamye nuteyazana nugaruke inzu wanyirukanaga amazi ko nyisigaye mu ngenye nawe zibo Jankuru kunyitambika se Tonyo gore sport aha Zuguru kwibarangura bo moto kandi habayi Haguze gara hindutse Hinduka bite guteze Haguze wabayi Udugo hindutse neza buri muntu wese abibona Arabibonaga ntabwo natinya kubikubwira se mvuge umwana kureba nyine wahindutse neza na yibanza se ntiruru gukoresha z'abakecuru ba neza na zikoresha zabaye ubwo duheruka na wambwiye wiki nero ubyibuka neza uvuga to umuntu aho turuheruka na cyaje twa turi gupangaga aho nango zo kugura ngo amamesa ngo tuzaga ngo tukagateka mu mwiza apane byo umesa fabe kwaganire nyuma yatu Ibyo inyama zo munda se? Oya pane biri byo by'amazingaro. None izi ni ibi. Ntabwo byaje pro twaganire. Ese mama. Ntabwo byaje pro twaganire. Ibyo kwiburungushura cyane ukumbwira ngo tuje turirukanga nje nawe. Nawe buti gira nka gutya turebe. Gutyo. Bikore. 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 Bunara n'arambute. Ni gute dupanga gahunda twapfuye iki? Ese urumwe kuba ntaraje kandi nabyo bihaye ikibazo kubyo wavuga ngo ubuye twapanga gahunda wede washankorode nawe jura birega jura menya ko ntakiri wa muntu wo kwirwa ndirukanga guco mu makaritse nta kintu cyo gukora mfite hazamwe niba ntakiri umuntu wawe ntakiri umwe muri wowe ubimenye umuntu wanje ako ico nakumenyesha nawe ni iki nabonye akazi mfite akazi yabyo bambwiye ngo byo kuzajya wirirwa usengera imbwa wirukwiba imbwa uzibwa ngo bebe karama akazi koko umaze rero Jean Claude twaganira ibindi byose ariko se wabona ko twagera ku kazi kanje nakubwira nti kubashe
ukubaye urahembwa ndagufashe iki muri iki gihe are ndagufashe iki muri iki gihe tugezemo ako akankubana wari uzi ko ibanye n'imbwa nawe ubaye imbwa nukoze ubaye imbwa igiraga amafaranga wabiki cyane imbwa igiraga amafaranga wabonye ugurawo ni umushatsi wa kunusa kumubwira ngo ugende muri sawa ujye kwisusha ngo ubona amafaranga ufise noneho maje kubitekerezaho neza ubungubu noneho ngiye kwitungana tugende wabyemeye akira ubundi wari rwarabaye narebye ubukene maze iminsi ndeba ukuntu umerewe nabi ibigeragezo bindembeje ahubwo njye nabikubwiye ahubwo si baracyafite gahunda gahunda erega baba bahari benshi nubwo bari abo baba barabyikase gahunda ziba zihari nyinshi ahubwo ubonye umubwira ari amafaranga angahe agiye gutuma nkora icyaha nkacumura nkava kumara ahubwo guhereza yesu akira kuba atari munsi ya saa mili ibihumbi ijana se shaka angahe kandi we barambwiye ko bajya no kugurira imodoka nyine numvaga ari amafaranga ashobora kunyemurira ibibazo nana wowe wataye akazi ugiye ngo ushimishe umugabo wawe wenyine ngo nta bindi wahebye akazi reka no kuvuga ngo mu gihe iyi mihanda itaheruka ngo urumva nagiye kujya gukiza twaratandukanye wawu ntitwe rwabimbwiye niyo mpamvu usa neza cyangwa kikabona nubwo cyangwa kigukwiriye nyacya wumva ntisisemera ariko uyu muvuga nabi niwe muntu umaze iminsi muri iyi minsi antunze kandi mwaratandukanye nyine se urumva ko twatandukanye nkaba nta handi hantu nabona nkura amafaranga n'amarinye twajyagamo nk'abantu atakiyajyamo nyine iyo mbonye binshanze ndagenda nkamureba akampa udufaranga duke two kurya urabayeho nabi vrema jyewe nari nakubwiye ngo ibyo bintu birimo byo gukizwa n'ibyo kubura n'umugabo jyewe noneho nari rwarambwiye ko mwatandukanye ibyo bintu ntibijya kabisa ntabwo ibyo bintu bikora ako peri wahebye akazi iyi mihanda warayisohotsemo uragenda ni ukuvuga ngo utanguriraho umva azero ahubwo na saa mbiri ni menshi kuko umaze igihe nta fureshere ufise abizisaba kuko ubanza kuzana izindi fureshere sitire ntazo ufise kandi kuri uyu munsi niyo nagerageje kwambara neza noneho ngo nzi kuri bunshinze arambaye neza washaje vuba mva muri ino mihanda rero wazi ubuye mu kazi kako kwikorera amakara akagutwaye njyewe nikorera amakara ko kikorera gahise ntabwo wabonaga amafaranga ariko akankubaze jean koroma unsubize wambonaho mu buzima bwanjye wari wabona hari amafaranga ibihumbi magana abiri mfite mu ntoki ku kwezi ko kugera gatsi noneho bakagamereza n'agakubye aho ngaho bampaga n'amatike yo kujyayo amafaranga y'imbwa agendera bubwa nawe nta kintu azagumye hakabobwa umaze guhembwa ishuri zingahe ibyiciro bingahe amufashe iki jean claude reka nze nkwereke nje nguhaye ubu umwaka nutabona amateka aganje gahindutse uzavuge ko nanje noneho ibyo nururaga ndi nkabyo reka ubundi icicaga abantu nta nubwo ari ukuvuga ngo ukoze akazi gasuzuguritse ahubwo ako kazi gasuzuguritse uri gutoraguramo iki uri gukuramo iki sira uri gukora uri kujya ukanabika cyangwa uri gukora ako kazi gasuzuguritse nawe ugakomeza ugasuzugurika gukora akazi gasuzuguritse ni kimwe se ubundi akazi gasuzugurikaga gute akazi gaciririkaga gute kubera ko akazi ko nyine wenda se baguhembye make upfa kuba utishe utaroze utibye ako baguha rwose hari akantu k'ingenzi wari uvuze azi ibyo waba ukora byose ko iyo uhembwa amafaranga ufite amafaranga aho ni sawa ariko ava mu mbwa imbwa bubwa ubu ntagire icyo akumarira hindura imikorere ngo iki aho wajya imbere y'umuntu ukamuratira ngo nkora mu mbwa z'ubu jean koro wenda ko bakamubaza niba ari wagenda ukabwira nyoko ngo ni imbwa nuko bivuga turi kunywa binayisone ubu si imbwa nororaga hariya ko imwe bayitanditse nawe bakagutandika gutahirusha ibiciro ibaze bose bose naje nakubwiye aho nabyibaze noneho nasa engano iriya mbwa yitumye hariya uri mu biki umuntu w'umugabo ziba gusuzugurira kubera iyi mbwa ngo wabona imbwa ukabwira umuntu
inshuti yawe urukundo nkunda kanje ndaza twirwe turi karagana mwiza imihanda ngo turi gukora amasiporo mbisa bigendere mbisa nikomereze nikorere siporo yendewe yarizombwa ariko nabirenze ndaje ndakubore hama tugende shapire nizere ko ntazabitindamo ugomba kubitindamo tugende urambwa kubita amafaranga aho umuntu wewe wabona bica mu nduzoro ndera nundi n'umuntu nabitekereje imana nayo nakurikiye nta na geste nimwe nkorera byibura kugira ngo inkorere igitangaza kimwe kimereze ubuzima inzu bari ikibazo kurya ni ibibazo kubona ibyo kwambara ni ikibazo ubu ngubu mbona ncitse abantu mba naje mbebera kugira ngo abantu turirimbana batambana nambaye ukuriki igimana ifashe wifashije nayo gufasha gute wirwa ugize nayo kwirwa mu masengesho none niko ko imana igomba kukubona cyangwa ugomba no kujya muri no mihanda ukaraba ibyawe ahubwo reka kuntebye ngo tugende udagukute fresherera hama tugende sibyo asipiri urabyizeye neza ariko ko ari bumwe amafaranga byari mu mpindu y'ubuzima arayaguheza menshi Mesh, wajye ndumuhati ibibazo. Umubwira ati jewe ufite ibibazo ibi n'ibi, urakatawe ku kimwe, usukura mu boss. Ubu ngo tugende. Yakunte bya. Ingo tugende. Ko nyarabo nkubarita ubureka ndamuhamagara tugende ariko. Nyine banze muhamagara tukumva. Oya ntangora nta mpamvu kumuhamagara bari mbanze nda ku board. Utukagendera kuri gahunda honye ne. Nyenda yo kwambara se. None. Nange ndambaye nkuko. Kumba kugenda wamwiretse amaguru akabwira yabona. Tugende ku bintu by'ubwana ariko. Eh sawa. Ariko urambwira ngo ibibazo sawa guma ngahore ndabika ibyo bibazo bihera. Tugende. Ni bon ariko ubumva bisanzwe. Ibisanzwe n'icyemezo kitoroshye. Ni bisanzwe tugende ukubite fresher ya mugende uduraseka gusa burakanye uturagira. Tugende. Ni bon. Okay, nta kibazo reka njye kwambarira mu rugo. Kwigenda wambare neza ariko nambare wambare kamye nene umuntu nana abantu dusengana barandice okay turahamagara taxi igufata ariko ugenda wambaye ibintu kugira abone aya maguru yawe azi ukuntu uteye neza wewe okay si wewe ubwoba ni bon reka wowe urumva ari ibisanzwe narabivuyemo narasezeranije imana n'umutima wanjye ko ntazasubira inyuma none ako kubera nyine ubuzima nakundi ngiye kwemera njya kwambara shya ariko kuntebye njya kwambara tugende kanda muhamagare nta sibyo ibyo by'urwabireke shya njya kwambara nacyo tu sawa shu unyaruke yemwe bantu batuye isi mwe muri mu bipangu nimusohoke mukurikira ijambo ry'Uwiteka Imana yacu igira neza muve mu byaha kuva mu byaha niko kujijuka ndababwiza ukuri ko Uwiteka ntagasigira abatererana muve mu bipangu musohoke mbaze mbabwiriza ubutumwa nk'uko abyaramwe papa ariko mwa none uwo ararindagiye dararangiye papa wasaze ku manywa papa mwiriwe ngo mwiriwe niko hakuramvunye ukuboko kuratsikira gutsikiye cyane amakuru se mubyeyi ntushobora kubwera mu biki koko no kuvuga ngo niba ndikubwira ngo nibabwira abantu ngo bazi wawe kugira gute babwira ubutumwa bwiza bw'Uwiteka Imana yacu ubukuye he buriyo iyo wakiriye Yesu Kristo umutima wawe nawe ntagajya gutera ariko wa Yesu Kristo avuye hehe Yesu Kristo avuye hehe dare no kuri kw'Imana papa ako ntago ugibona ko nahindutse no kuri kw'Imana babime byibuza bwa rimwe byibuza baso nyizere byibuza urane nta n'ikintu na kimwe wambwira ko wahindutse waretse tabisi waretse inzoga papa njye nanywaga ikigage cyitwaga umuce umu umuce
Ndabizi waye cyagende gice cabiranyaga baharamwikarite. Eh nkanwe ikigage nkanwe itabi uri kumva none yema nawe kunga ibintu by'itabi wabonaga nta formule mfite nyine nta gahunda nari mfite. So ubu ngundo muhungu uri kumva cyo kugenda nkagarira imbere y'abantu babwira ubutumwa bwiza bwo witeka Imana yacu. Nusi niye mpamvu wowe udashora kunyizera papa wanje. Kwa mama rero. Basi ndakwinginze baro nyizere. Cyabura tunara cyo bwirabwire. Papa ari gere. Icyo nakubwiye cyo narangije kugutsibya mu mubare gw'abana banje. Papa yimbwiye ayo magambo ntago ngiye ntago mbifata neza. Ibi ni byo wahisemo byo kwirwa umeze nk'uwataye umutwe. Mwajyamwe mw'abantu ngo nimugire mu. Ntakwite. None ibi akandi ko kazi koko wabonye. Oya mbabari nsobanuye koko. Ubakani ko kazi wabonye wa mwana we. Mbabari rumbwire. Se papa kuri kunshira inkoni imeze. Nese reka nkubwire mubyeyi. Ubuko ko nzakora iki ku buryo byibuza basi byibuza uzabona ko ndi umuhungu ufite agaciro imbere yawe papa sundi rade ngusaje mu gibyo tanyeretse nkureraga eh ngompa nguramenye n'uzonje no kwitwa data siwambwiye yes papa ibyo navyo nakubwiye ni izina ry'Imana yo mwijuru ibyo navyo nakubwiye cyo burabwerebwere cyo babwire aha wanyuze ko nta bantu bahabaga waje kumokerira hirya papa nikaritse kwibarabara kumoka kweri umuntu uvuga ijambo ry'Imana nyuraho harimo umuntu wijyamiye ugasanga araguhombanyije niba ushaka kureba ubundi buryo urabikoramo kandi uzaza kunsengero siho babwirizaga hago magambo basi reka nkubwire ikintu cyari kibanze ndase ku ntego basi sibyo intego y'ibiki papa njyewe mfite ikibazo sibyo mfite ikibazo kandi nta muntu kimeze gitese cyo vumvura mfite ikibazo kandi nta muntu ngiyewe nabasha kwisanzura nk'umubyeyi wanjye ntabwo najya kubwira umuntu njenda cyari umubyeyi wawe apana wayiginje urukumva njye ntabwo nshaka kuzajya komeza kunyita amazina y'ibirara njye nsigaye nitwa prince ntabwo njye nyitwa wayigenge prince wari kuye he nzi siko nitwa so njye reka ndase ku ntego papa njyewe njyewe ahantu mba ndimo nyirinzu amafaranga nakuntu nakora ariko kubera ko umwana satani adatega iminsi ugasanga nutwo ukoreye twose ntago uri kubasha kubona umeze kayumve nibashaka bazana kubyageze cyangwa bazakwirukanuje no kuba mu myobo nk'amasiha ubundi wavuye iwanyu ugiye nibyo wahisemo warara mu mwobo warara mu bitsitsi ibyo birakureba rwose papa ama mafaranga kwere ko na mafaranga mfite yo kwishyura ndango ha ifaranga ryanje basi ndakwinginze mu ego mama rero njewe papa basi wakwihanganye basi yangane bwa rimwe basi mbora unyumve nk'umuhungu wawe basi ase kuki utanyumva kwere papa kuki utumva ko nda no kuba nciye bugufi papa nuko kwima se nambaye rinete nzikuyemo ndashaka kubuza mu bana bawe umve yuko nge nahindutse babaro nyizera no kuri kwimana muko wahindutse ajya ngo wabaye mu kirese nge nabaye mu Kristo no kuri kwimana kwa kundi najya gaza namwe bifuri nkajya mbona ibinyabwo birimo biracuranga gitari ntago ibyo bintu nyibibamo no kuri kwimana mwisho Yeah? Kuri kwimana ako papa uzukuntu ubereye kuba wafata agakiza kuwiteka Imana wowe njegere gware wakizwa kandi bigakunda nakizwa iki ugakizwa kabisa ego bikira Maria ubu njawe ibyaha mfite rero sha mwana wanje sinzi n'ahantu n'Imana yahera umva yemwe ngo ikundaga abanyabyaha ntabwo buramu bayakunda mbagamo Imana narenze haniro rwose Imana ikunda abanyabyaha ariko ikanga icyaha ese kuki utakurikira inzira y'inzira y'ubiteka Imana yacu kweri papa n'ukubera iki kubuje nabiza mu bintu by'amarari bikagara kandi reka burambanze nkubwize kuri kw'Imana Yesu ye gufashe n'imbirimbiri agufata bugwate ntabwo ngira kukurekura none umva n'ikibazo rwa mfite mwana wa kimeze gute ngo ni wanje hagiye kugurishwa mu kanya gatoya chaka kuhagurisha pe nkimuka ndahabinahari je nabonaga je nako nabyemerera wacu ko hagiye kugurishwa ati kuki uzimpamvu ikese uzimpamvu papa wowe icyambere cyo ushaka abana uri kumva bafite imyaka 12